nibyo twari mu birori byo kwishimira igikombe cy'icyiciro cya kabiri abagore ikipe yacu y'abagore yatwaye ndetse no kwishimira ko twageze ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro dutsinzwe n'ikipe ikomeye ya AS Kigali ndetse twarimo tunasoza n'umwaka w'imikino mu ikipe yacu y'abagore ni umwaka watugendekeye neza bijyanye n'intego twari dufite twari dufite intego ya mbere yo kuzamuka tukava mu cyiciro cya kabiri kuko ikipe ya Rayon Sports ntabwo ikwiriye kuba iri mu cyiciro cya kabiri. Rayon Sports ni izina rikomeye, icyo twakigezeho kandi kimwe mu byo twarimo dushimira abakobwa. Icya kabiri twifuzaga ko dushobora gucallenging ama ekipe asanzwe afite uburambe, asanzwe amaze igihe mu mupira w'abagore. Twarabikoze tugera ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro dusezereye ama ekipe ane yo mu cyiciro cya mbere. Twasezereye ekipe ya Kamonyi, dusezerera Paeri, dusezerera Mutunda ndetse tunasezerera na Gakenke, ekipe yo mu Gakenke. So urumva na ma ekipe nte twasezereye ayo mu cyiciro cya kabiri nayo menshi twagiye tuyasezerera mu gikombe cy'amahoro tugera ku mukino wa nyuma. Finali mwari muhari, mwarabirebye uburyo twa challenge AS Kigali mu gihe gito cy'amezi atandatu arindwi twari tumaze ekipe tuyishinze. Ni ikintu cyo kwishimira rero, nibyo twarimo dukora uyu munsi n'umufatanyabikorwa wacu Score Brewer. Hanyuma muri target mwamwihaye n'ibyo ari sezime kugira ngo muzamuke, birumvikana ko no mu buryo bwa muri sportif no mwapanze, ndavuga abakinnyi n'abatoza, ubwo birumvikana n'uri ari sezime mu gihe none umuntu yavuga ati mu gihe kongera guhura n'akazi ko kongera gupangira sezi itaha, ubwo birumvikana ko namwe mwarapangiye abakinnyi sezime ngo ni contract z'umwaka umwe, ubwo mugiye kumera nk'aho mwongera kubaka n'ikipe igomba guhagarara mu cyiciro cya mbere. Kuri Score bakavuga bati rero ikipe kuba tugiye kujya mu cyiciro cya mbere imbaraga zigomba kwiyongera, mugiye gukora iki noneho kubera ko seze umwari mwihaye muyirangije neza, mugiye noneho plan ni noneho iteye gute, se muraza gukomeza gukoresha abakinnyi mwakoreshaga effective nini y'abakinnyi, navuga ko basaga naho nyine ari garanti y'umwaka umwe, muraza noneho kubigenza gute, muraza kuba mufite abakinnyi b'imyaka itanu abitatu biraza kugenda gute noneho? Birumvikana tugiye kwagura intego twari dufite, intego ya mbere kwari ukuzamuka iyo twayigezeho, noneho tugiye kwagura intego zacu harimo kuba ibikombe byose bikinirwa mu bagore tugomba kubyegukana. Kubera ko twakoze test iradukundira, twabonye ko mu cyiciro cya mbere birashoboka kuko ayo makipe navugaga haruguru twarayasezereye. Ubu rero icyo tugiye gukora ni ukubaka ekipe bijyanye n'iyo ntego twihaye yo kwegukana ibikombe byose bikinirwa mu cyiciro cy'abagore. Turaza kubigeraho gute? Nkuko perezida yari yabivuze, ntawuhindura ekipe itsinda. Icyo tuza gukora ni ukongeramo amaraso mashya bijyanye n'intego twihaye. Twaranabitangiye, tugeze kure tuganiriza abakinnyi bafite uburambe, yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze. Tuzazanamo n'abanyamahanga, dufite abakinnyi b'abanyamahanga tugeze kure ibiganiro tuvugana nabo. Dufite abakinnyi b'Abanyakenya, dufite Abagande, turimo turaganiriza n'abanya Cote d'Ivoire, turimo turaganiriza benshi bagiye batandukanye kugira ngo turebe ko twakongerera imbaraga iyi ekipe yacu. Ikindi ni uko ku ruhande rw'umutoza dufite umutoza umwe mu batoza beza mu gihugu, ni nimwe mu ntwaro twakoresheje kugira ngo tuzamuke mu buryo bwihuse ndetse tunitware neza. Birumvikana ko kuri staff technique ntacyo tuzahinduraho, ahubwo tuzayongerera nayo imbaraga, tuzareba indi myanya tugenda twongeramo. Niba mwabibonye, nitwe kipe yonyine yari yujuje staff technique, ariko tugiye noneho kongeramo abandi, tugiye kongeramo imyanya igiye itandukanye, aba video analyst, abakozi baba hafi, abakobwa, abana b'abakobwa kubaganiriza, byose ibyo tugiye kwicara turebe icyo dushobora gukora. Ariko igihari ni uko ama ekipe rwose yo mu cyiciro cya mbere umwaka utaha ntacyo nyijeje. Intego yacu ni uko tuzegukana ibikombe byose, yaba igikombe cy'amahoro ndetse n'icya shampiyona. Muri iyi weekend turerekeza i Nyagatare, turakangurira tunashishikariza abakunzi bacu bose kuzaba bahari, tuzaherekeza ekipe tukajya Nyagatare. Ni umunsi wa nyuma wa shampiyona, dusoze shampiyona. Ubwo nyuma y'iminota 90 tuzareba uko indi mikino nayo yagenze, ubundi turebe uko tuzasoza shampiyona. Ariko gahunda dufite tujyanye Nyagatare ni ukwitwara neza, dutsinda kugira ngo turebe ko dusoza shampiyona. Birumvikana abakunzi bacu tujyana nabo, ngo mfite icyizere ko nabo tuzaba turi kumwe Nyagatare, kimwe no ku mukino w'igikombe cy'amahoro wa nyuma.
turifuza ko bazatuba hafi. Twatangiye gahunda yo kubashishikariza kugura amatike kare kugira ngo tuzamanukane Huye. Murabizi ko intwaro yacu ya 12 nuko tuba dufite abakunzi bacu baturi inyuma badufasha. Dufite icyizere ho ku gikombe cy'amahoro ko ni iminota 90 tugomba gukina, ubundi ifirimbi gasobanura uko bizasoza. Dufite icyizere rero mu gikombe cy'amahoro ko dushobora kwegukana igikombe. Abakinnyi bacu bari tayari, abatoza bari tayari, abafana nabo batangiye kutwereka urukundo ko baturi hafi. Nibwira ko hamwe n'Imana tuzareba uko bizasoza. Murakoze cyane.